Cyazacyura kanguze binsaba barakwihanganira. Ubwo si jye nagutegerereje, wari uri mu biki? Narambiwe mu nzu, ndasohoka nicara hanze, njya kureba ngo ahantu waba warindagiriye ngo wakoze ubusuku ugenda kumvira mu rugo rwanjye. Nta soni? Umuntu aragutuma saa 6, bigere saa 9 utaraza. Iki? Ntawe uzi ibyabaye. Mbese ubundi ko niko nibyo nagutumye ntabyo uzanye? Envelope gusa. Envelope niyo nagutumye? Iki? Ariko se mwabuze nta mafaranga cyagiye naherutse umwaka amafaranga, ariko nataye hano ra. Wagize ute? Ntabwo nataye hano. Naguhaye amafaranga 5000, si yari inoti imwe naguhaye, wayafashe uragenda ujya kugura inyama. Ahubwo ziri hehe? Mwabuze utaretse ubusambo nawe wagabonye ra. Sinongere kumva andi magambo atari ibyo ndi kukubaza. Amafaranga ari hehe? Uretse n'amafaranga, nshaka inyama nagutumye. Inyama kwa Kazungu nasanze ntaziri. Kwa Kazungu se niho honyine, niyo boucherie yonyine iba muri iriya centre? Eh? Kwa Banyika se ho wahageze? Yo si boucherie? Kwa Semiko se ho wahageze? Ndumva banampamagaye, ariko si umuntu uri kumpamagara, reka mbe namurenze banze nsobanurire neza. Mbona none utari bubonyeshe. Iki? Mbwira, bimeze bite? Ntawe uzi ibintu by'intuza ntabwo mu muhanda. Ibiki? By'ibikontineri. Byagenze bite? Igikontineri catambutse gutyo kinkubise umuyaga. Si ukubita umuyaga gihuha amafaranga gusa, ko kidahushye wowe, ko kitahushye envelope? Nyine urareba igikontineri. Amafaranga se wari uyikoreye? Nari ngafashe gutya mu mufuka. Noneho kinkubise umwotsi. Ndavuze kigize ngo gutya. Mbwiriza ukuri, umbwire ahantu wasize amafaranga cyangwa umvire mu rugo ugende. Gira vuba. Mwabuje urabikomeye. Nta yandi magambo mfitanye nawe. Mbwiza ukuri, umbwire ngo amafaranga nayasiza, cyangwa mba rimwe, kabiri, gatatu wamviriye mu rugo. Mwabuje rino kote. N'ubundi ku mushahara wawe hari hasigaye senkisa ushyiriza umuceri ngakata. Mwabuje rino koti nawe ririmo Utinda kuvoma nkagabanya. Mwabuje, noneho reka mbikubwize nukuri noneho. Iki? Ntushaka umpe mama, rero reka mbikubwize nukuri. Byagenze bite? Ariko ni Mbwira. impanuka yambaye. Mbwira ariko. Nageze mu muhanda, mbaga mpuye n'ibikobwa. Godi, ureba amataye, ureba ibinyashi, ureba ubwiza. Numvaga ntawe nsohokaga mu gipangu. Natambutse nyine, mbonaga bya bintu nza ndebaga kuri televiziyo. Mbaga mpuye nabyo mu nzu. Ubundi kuri kunsekera, uri kuvuga useka, nta n'isoni? Ureba ibinyashya ati mwakire 500, mabuja yarantumyemo inyama. Noneho umva se ukuntu byagenze. Baba. Mbwira. Natambutse bitabiranyizerengeraho. Iki? Noneho Bakurusha ubwenge? Nimba ari byo byanjye ku mafaranga ntawe. Okay, nabyumvise, nta bundi busobanuro mfitanye nawe. Genda usore agafuka kawe, usore n'utwaye imbona urenga. Gira vuba. Mabuja, ndakubwiye ngo mbabarire. Ndavuze ngo Mbabarira. nta yandi magambo. Envelope yawe nono. Ndavuze nta yandi magambo, mbona urenga n'agafuka kawe. Mbabarira do. Nta tike nguha, nta mushahara. Ukwezi Umaze ndagukoraga ndahembwa, ndabyemeye. Fata Ariko inzira. nje niboneraga ibiki. Mbona utaha. Uzi ukuntu biriya bijya Anyway, bibaho. ibiryo ntabwo biba byishyuwe. Ubwo se nk'ayo 500 ntabwo si ibyari bujye mu gifu cyawe? Ubu ni njye ndya ibingana iki cya bosi warya ibingana iki? Mu rugo rwanjye ntongera kukubona na gato. Wowe reka nje kugurisha rino kote nkuzanire 500 byawe. Ako bataguha.